kuko umwami ubwe haleluya azaza manutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda yande y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe hehe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo. Ntagaruka kubwirana kugiye kujya muri Amerika, dore ko noneho nakomeje kuyanga Amerika. Ntago bivuze ko abanyamerika bose bagize kareka dufite abarokore muri Amerika bakomeye cyane. Ari nabo bazaza kutubwiriza kwa gatandatu no ku cyumweru. Ahubwo nagira ngo ntangaze noneho muzaze kuko n'abantu beza Alex bafite amakuru meza. Sibyo Alex? Abafite amakuru meza muzaze, ntihagire uzasiba kuri yerekere kufite impamvu zitunguranye. N'abantu beza b'abanyamwuka. Noneho Paulo abwira itorero ry'i Tesaloniki, aribwira amagambo akomeye, aribwira ngo maze natwe abazaba bakiriho basigaye. Nawe yarazi ko azaba akiriho, kuko nkuko nayibabwiye itorero rya mbere ryasuhuzanya ngo Maranata, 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 Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, niko basuhuzanyaga. Nawe rero yumvaga ko impanda izavuga akiriho, aravuga ngo natwe rero tuza abakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Amen. Kuza kwa Yesu kwa mbere aricyo bita mu Gifaransa enlèvement de l'église. Ntabwo tuzahita dukomeza, ahubwo sinzi ni systeme y'Imana. Tuzasanganira umwami Yesu mu kirere, aho ngaho niho ya mirimo none izapimirwa. Ya misi waje kurepeta na babandi barepeta ruko korari giye gusohora video y'amashusho, abo ngabo imirimo yabo izapimwa. Nabaririmba kugira ngo babarebe nabimirimo yabo izapimwa. Nabavuga butumwa bakorera ibihembo nabimirimo yabo izapimwa. Imirimo yose wakoreye Imana izapimwa. Iyo usomye Bibiliya igaragaza ko ikizapima iyo mirimo ari umuriro. Imirimo yose tubakiye kuri Kristo, n'ababandi batizera Kristo bibwira ngo barimo barakora ngo bakorera Imana, umurimo wose tubakiye kuri Kristo ntaho barugo. Kubera ko dufite abantu bakorera Imana nta kontra bigeze bagirana n'Imana. Hari abakozi bakora ariko batagira kontra. Noneho hazagera guhembwa babure listrite zo guheba ntibagaragara, kubera ko bakoze nta masezerano y'akazi bafite. Iyo enlèvement de l'église rero igiye kuba, Alexa dukorere play. Il y aura de grands tremblements de terre. Ibi bintu Yesu yasize abivuze avuga ibimenyetso bizabanziriza kugaruka kwe. Imitingito iyo twarayibonye kandi iranakomeje. Ibi byose umwami Yesu yasize abivuze ko bigomba gusohora, nta gisigaye byose byarasohoye. Ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Iyi myuzure mujya muyumva izitwa za tsunami mujya muzumva, ibi byose ni ibimenyetso umwami wacu Yesu Kristo yasize avuze ko bigomba kubaho. Abantu benshi barapfa za magana za bihumbi, abantu barapfa bishwe n'aya mazi. Ibyo byose umwami Yesu yasize abivuze nk'ibimenyetso byerekana kuza kwe. Uko niko kuza k'umwana w'umuntu kuzamera.
aba bantu bari mu rusengero nkuko tururimo bagiye kutwereka impanda ivuga maze hagiremo n'abasigara birababaje gusigara bari mu rusengero uyu mukozi w'imana arimo kwigisha impanda iravuze bariya ni abasigaye impanda iravuze turabasigaye uko niko bizamera niko kuza k'umwami wacu kuzamera Alexi dushyire play hano hasi uharekere hano ukomeze play hano hasi ukomeze hasi bikomeze no hejuru bi playing hose no hejuru bi playing Et de grands désastres arriveront. Ibi kigaye comme tout mukenyezi wanje n'abana. Ini korale yahantu hitwa ibujumbura mu kinama zirarahazi. Niyo yakoze indirimbo se ntwongerijwe cyane muri ibi byo hejuru. Mama namuhuze papa namuhuze. Ko niko bizaje. Sinzi. Reka tugende kwa mwigisha turabe yuko iyo tubwira ibyo ari byo. Nibi kibibaye kanye umujyango wanje wose uri hehe tuzazamuka tumeze nk'imiriro allo oui ewe tuzazamuka dusanganira umwami wacu Yesu Kristo mu kirere kuko jena tuzi sanga bana banje nta numwari naronde naho bajya mahose nababuzi abapirote bafite Yesu Kristo bazazamukiraho bageze hazaba akajagari mu mujyi wa Kigali Ishengero n'iyo bajyaki. Koko. Turasigaye kandi twarabaririmba. Turasigaye kandi twarabaririmba. Donc, nous devons mener une enquête. Ibinyamakuru bizatanga amakuru. France 24 izatanga amakuru. Isi yose abantu bazaba babuze. Dans les rivières et dans les forêts. Voici quelqu'un? Non, je ne vois personne. Because we don't find anything in the hill. Let's try in the Polisi y'u Rwanda izagira akazi kuko bazadushakisha Jose tuzaba twaje There's no one yem ibintu bari byatangaje ngo simwe bavuga yuko Mesia tuza gutwara bakijijwe nimba ari byo naho reka tugure radio twumve iki bivuga uko niko bizagenda rero kuza k'umwami Yesu aho babiri bazaba bari umwe azajyanwa undi asigare ubu tugeze mu gihe cy'ishyaka twumva aya makuru bagerageje gukina ko gakina nk'uko bimeze hano muri studio ya radio imburi ni umwanya wo kumviriza amakuru twateguriye kuri mikoro muri kumwe na Isaac na Iraja mu buhinga bw'ibyuma kawa shagle incamake y'amakuru turahera kuyavurwa hano iwacu mu gihugu cyose umutekano wahungabanye abantu babuze ababo aho twagiye turabona ko niko amakuru azabavuga ataramenyekana irengero rya turababwira n'ibyo nonekaye muri ako kajagari kabaye mu gihugu turabashira ku mayange avurwa mu yandi makungu i Tanzania u Rwanda n'u Bufaransa mu gihugu cyose umutekano wahungabanye hano Bujumbura mu gitondo humvikanye amatelefone menshi menshi cyane abantu nka bose bakaba babaza ababo bakamanganya nk'ifu y'imijira aho twashoboye gushika hano mu gisagara nko mazone yose y'igisagara twashoboye kubona impanuka nyinshi zitigeze kuba isere ku kirimi gutumba igisagara ni umuci 98 yagize impanuka nyinshi muri iyo ikaba yasekanye iyindirwa mu manga iyindi seka ibiti n'imisozi iyindi injira mu mazu y'abantu azaba maxida akomeye mu mujyi wa Kigali bari hagati y'2005 n'2005 ku kivugo cy'ibujumbura bwato butatu bwasekanye hafa abantu 90 mu karere kacu naho hakaba hakorokeye indege zibiri imwe yakorokeye indege zizahanuka mu isoko ikaba yaciye itana abantu 2020 abantu bazapfa yakorokeye mu kiyaga cha Tanganyika tukaba tutashoboye kumenya ibyo iyo nkuzi ikesha Marke Hakizimana kumugwa mukuru wa komine Rumonge nibirebire nta wabyumviriza byose ariko nagira ngo mbabwire ku mugeni wa Kristo nava hanga isi zasigara n'ibibazo umubare 666 tubabwira muri microchip noneho uzahita noneho ukora waziwaze kumugaragaro hazaba ibintu bikomeye kuko umushoferi umumotari ufite Kristo Yesu muri we azazamukira hageze ntabyo kureba umugenzi atwaye aho umugenzi atwaye azajya ntuhambaze jari ntuhambaze
abantu bazaba bari mu ndege iyo ndi mu ndege njye nibaza tubunga ubimpanda ivuze ndabona ndi hafi buriya sheri wanje na mutanga tu umupilote ufite Yesu azagenderaho ngaho nyine abari mu ndege aho bazajya ntuhambaza aya mabisi ya Kigali murebe yabaye manini manini aho twatu ni duto twaciwe na kwasteri ziri gucika zara nacitse kwanza mu mugi murabizi none hureba abantu buzuye muri bisi babandi bahagaze babandi bameze uko bameze nibindi nibindi niyo mpamvu mbabwira gukizwa muri iki gihe ntago byoroshe ntago byoroshe muri bisi ari nabagana ngo kirankandagiye to kirankandagiye abandi bagahagarana ngo uri buri gutura ikinyi kigira none himana nivuga muri uwo mwanya umu driver ufite Kristo Yesu muri we azazamuke niba ari mu kanogo nishyo none habasigaye bose bazahita berekeza ahandi abadive bajya bakura umuganda hepfo niyo mpamvu tugomba kubaho twiteguye kuko impanda y'umwami ishobora kuvuga umwanya uwari wo bose kuko ijambo riratubwira ngo aho babiri bazaba bari umwe azajyanwa undi asigare cyangwa arekwe niko mu kirundi havuga undi azajyanwa undi asigare umugore n'umugabo bazaba bari guhinga umugore ashobora kugenda umugabo agasigara cyangwa se amahigwe tubifuriza nuko mwazagenda mwese noneho nitumara kuva inaha rero abasengeraga igihugu abararaga amajoro basengera igihugu babandi barara hahani navuze basenga imana ngo imana izi gitabare bazaba bagiye umubare uhita ukora ku mugaragaro nta guhaha nta gutunda nta kwiga nta kujya kwivuza utemeye 666 nabwo nibiri banga abanyamahanga Bibiliya iyo usomye neza ugasa nk'ucengeramo neza jari kukareba usanga abanyamahanga bafite amahigwe make cyane kuko agakiza impanda nimara kuva inaha jyewe n'abagenzi bacu bari hano ntazi umubare nitumara kuva inaha ntago nzarimbuka ibyo nagira mbere batangaza nimubona nanapfuye muzaherekeza umurambo muzi ko ngiye mu ijuru abazaba basigaye bwana sifiwe ese turimo kujyana bazasigara n'ibibazo bikomeye kuko umugeni wa Kristo n'umwuka wera bazaba bagiye noneho agakiza tuzava hano agakiza gasubira mu Bisirayeli abaroma 11 umurongo John arawuzi pastor tuzava ha agakiza gahitaga kambara mababa gasubira mu Bisirayeli Bibiliya tubwira ngo umubare w'abanyamahanga numara kuzura agakiza kazahita kambara amababa niba kazagenda muri Airbus ya Rwandair ntago mbizi ariko kazambara amababa gasubire mu Bisirayeli noneho abisirayeli bajye muri deliberation ko bivuyemo kandi tugiye kureba video ya nyuma tugasenga Imana agakiza kazasubira yaje agakiza kazasubira mu Bisirayeli Yesu adufashe cyane noneho nyuma y'itorero kuzamuka hazanyuramo imyaka 3 n'igice uyu munsi amakuru atugeraho avuga ko antikristo ashobora kuba harategereje gusa ngo arahari ngo yarahageze niko maksinyemeza ariko batubwira ko antikristo kuko azaba ari umuntu ngo arahari ndetse ubuhanuzi bitubwira ngo abantu bazatangazwa no kubona ari umuntu bari basanze bazi kubera ko ati Kristo azabwira Roni ati murebe imyaka mumaze muri Congo ntacyo mwagezeho mu Burundi mwarananiwe azabereka ibihugu byose ati nimumpe jyewe nshakira amahoro isi yendangize misiyo noneho ni rya jambo ryanditse mu Batesalonike ngo aho bazaba bavuga ngo ni amahoro niho kurimbuka
ibi bintu mureba by'inkubiri amashirahamwe yo gushakana na mahuri side la ntangashe kumugaragaro niba utagira Yesu muri wowe nta mahoro ijambo rirambwira ngo nta mahoro ku munyabyaha ni kuwiteka avuga impamvu mubona isi ishobora kugira umutekano kuko ishobora kugira ubuyobozi bwiza ikagira umutekano ariko mu makuru uzumva umugore yisha umugabo ariko amahoro nyamahoro haleluya afitwe n'abafite umwami w'amahoro muri bo ari we Yesu Kristo niyo mpamvu ingo zacu iyo zigeze mubona turi ka paradiso njya mbwira abantu ngiye urugo rwanjye imyaka 13 mbona yuko wagira ngo hari nigengeraho nkarambagiza nanone Vanessa wasifiwe uzikubayeho neza ongera ugatereta di ugatereta umuntu mubana ukongera ukamutereta no gukukongera ugakwa kubera kunezererwa urugo wari wize ibyo ndabibabwiye niko kuri iyo Kristo ari mu rugo urugo rugira amahoro haleluya Bwana Yesu asifiwe amina iyo ufite amahoro mu rugo urongera ugatereta ntako mwakumvisha ariko gose ukavuga n'umugore wangu urimo aratereta nanone kandi moranye imyaka n'imyaka ufite n'umunezero di wagera mu rugo ukumva ni iso ubwo rero wita meze uko munyihangane hazaba intambara yewe ko ndakwishora kuri ya gato yitwa Haramagedon iyo ntambara izaba ntakiri inaha iyo ntambara izaba iteye ubwoba kuko izamara imyaka 3 n'igice umwaka wa 7 umugeni wa Kristo amaze kuva hano rero niho nagira ngo Alex ashire mwiri ya video murebe tunasoza dusenga Imana ubihe TV rero izi nyigisho jari kazazigisha neza wirambuye negere hano wakoresha urutoki niba byanze